Uzi ko wamuseye mwa Hariya. Hano neza. Bwongeye neza. Sigara yarokotse. Ye. Eh. Ubwo urumva yarokoka, uzi uko ahise apfa neza neza. Ikimodoka zakaze. Wapi, hari hariho akana, ahubwo ako kana niko karokotse. Kandi se babaga ari batatu icyarimwe? Bamujyanye kwa muganga umumotari. Ako motari we. Umumotari we bahise umumotari we menya byarangiye, ariko uwo mubyeyi niba yapfuye simbizi. Ari umubyeyi koko, Yesu, nta kari akana. Iyo phone barayitwara mwana. Akaswe. Nujya gukamera Bose phone reka gukamera barayijyana. Mwana wewe polisi iratwaye hano wa gicucu. Barayijyana nyamara. Polisi irayitwara mwana, wagize urwo rutelefone mwana batarujyana. Ameze ukinisha ukaba Sigaho bahise wayihaze baza nta kugiparika mwana, nibabona uri kwikamera ukerekana ahantu hari amaraso Akamenya. barayijyana. Nawe umushoferi yari yasinze ndagaswe. Ubwo nyine umunsi we wari wageze Iki disi. gikamyo cyakajya hejuru kagwa muri hejuru cye kaswe ngengeri. Inkuru y'akababaro, inkuru iteye agahinda, inkuru idashimishije habe na gatoya, inkuru y'impanuka ibereye hano Karuruma hafi yo mu Gatsata. Nimba ubizi ahantu usa nk'ujya mu Gatsata, iyo urenze mu Gatsata ku bigega uhita ugera ahantu bita Akaruruma, ariko habaye ishyano, ishyano riraguye, ishyano ricitse umurizo. Umubyeyi wari uhetse umwana kuri moto ndetse n'umumotari bahatakarije ubuzima, umwana aba ari we wenyine urokoka. Nabwo umwana arokotse kuko ikamyo iraje ifata motari, oya, irabakubise irabasunika, yegeze isa nk'ijya, motari asa nk'ujya mu mapine yayo n'umubyeyi birumvikana. Umubyeyi si tuzi neza nimba yahise apfa, ariko umwana we bamukuyemo bigaragara yuko ntacyo yabaye kuko yari akiri kurira. Reka mbanze nkwifurize kugubwa neza aho uri hose, wowe ukurikiye The Trends 250. Reka nkwibutse gukora a subscribe niba utarayikora, kuko hano niho uzajya usanga inkuru nyinshi kandi z'ukuri. Ariko iy'uyu munsi yo ni agahinda, ni akababaro, ni ibintu nanjye ubwanjye nabuze uko mvuga, ni ibintu mbese biteye agahinda, biteye agahinda kuba umubyeyi. Abapolisi batubujije gufotora, ntabwo byemeye gufotora ahantu habereye icyaha, gusa hari zimwe muri videwo twafashe okay, hari ahantu twakameye hariho amara yerekana ahantu ntuza yari yaguye moto, muraza kubibona neza. Ikiganiro nikijya kurangira nashyizeho videwo zose ukuntu byari bimeze, uwo mumotari ese byagenze bite, ese ni iki cyateye iyo mpanuka, aho bivuga yuko iyo modoka ni imodoka itwara esanse, ni ibimodoka bitwara esanse binini, aho ngo cyari kigiye gukatira ku kigega, ntuza mu Gatsata ku bigega, nimba muhazi simbizi neza, ariho cyari kigiye gukatira, nuko birangira kibuze uko kihakatira, gikomeza cyegera imbere kiza gukatira Akaruruma. Akaruruma ahantu abantu bahazi ni imbere n'ubundi yo mu Gatsata, iyo ukomeje iyo urenze ku bigega uhita ugera Akaruruma. Rero uwo mushoferi yari agiye kuhakatira, hari ahantu hari umuhanda usa nk'uzamuka ahantu bita Ibweramvura, ndahabarangira neza. Hari umuhanda usa nk'ujya i Bweramvura n'undi ngo ujya ahantu bita mu Makawa. Rero uwo muhanda ufitemo ibisate bibiri, umuhanda imodoka nini yabasha gukatiramo. Rero aho ngaho niho imodoka yari igiye gukatira, nuko birangira motari yaturukaga mu ruhande rwa ruguru, kandi kubera ko ziriya modoka ziba ari nini, iyo kigiye kuza mu gusubira inyuma biratinda, gusubira inyuma kwacyo biratinda. Nyuma nibwo umumotari yaketse ko iri gusubira inyuma, kumbe we agiye kuza imbere, nuko imodoka isa nk'umukubita, motari ahita agwa mu mapine yayo. Ubundi nta nubwo yari impanuka ikomeye, ahubwo ni uko motari we yabaye nk'ukubita ku ikamyo, ahubwo we nyine moto iribarangura ihita igwa mu mapine y'iyo modoka. Kandi birumvikana yuko yari ari kugenda imbere, mu kugenda nta nubwo yari ari kwihuta, nta nubwo wavuga uti wenda ni ukubera umuvuduko mwinshi, ahubwo ni kumwe urw'umuntu ruba rwageze. Ariko ni agahinda gakomeye cyane. Usibye yuko umumama, tubonye umumama wagiye muri ambulance, situbizi neza, ariko nawe yari yavuye amaraso menshi, amaraso yuzuye ku myenda. Gusa motari we, hari ikintu bashyiramo imirambo, sinzi nimba mukizi, kiba gisa umukara, tubonye ariho bamushyize. We birumvikana ko bishobora kuba bitagenze neza, nubwo aba yaba ambulance yaba na polisi yari ihari, nta kintu bahise badutangariza, kuko ahantu habereye impanuka akenshi ntabwo bahita babwira abaturage uko bigenze. Zimwe muri videwo twafashe muri kuzibona muri screen yanyu. Imodoka yari yasaga nk'iyitambitse mu muhanda, kandi harimo umuhanda uzamuka uva ruguru, uza uva ruguru ngo ahantu bita mu Makawa, umanuka aho ngaho. Ni umuhanda umanuka wa kaburimbo, gusa umanuka cyane, ni agahanda gasa nk'agaterera. Rero iyo ikinyabiziga kiri kunyura ruguru, sinzi niba baragiye bashyiramo amadodani cyangwa se ari ikosa wenda bakoze bari kubaka umuhanda, ariko ni agahanda gaterera cyane. Sinzi niba wenda nk'umumotari hari ikibazo cya feri yari afite, cyangwa se akaba yari ari ku muvuduko mwinshi, ntabwo twabimenye neza. Ariko ikigaragara ni uko umuhanda byonyine, ukuntu umuhanda ukoze, mu gihe ikinyabiziga kiri guturuka ruguru ikindi kiri hepfo, biragoranye, kuko ikinyabiziga, bakunze kubivuga neza, ikinyabiziga ntabwo kigira feri nk'iz'imbwa ngo ngaho kiboneye ikindi hose kirahita gifata feri. Bibanza kugorana, banza kugabanya umuvuduko, ukagenda ufata feri gake gake. Rero ndakeka ariko byagenze, bikaza kurangira motari ashidutse aguye muri ayo mapine y'iyo modoka. Gusa ikindi ni ukwihanganisha umuryango w'ababuze ababo, ndetse nawe uri kunyumva nkwifuriza, niba ugifite ubuzima, niba ukiri muzima, niba ukiriho, niba ugihumeka, menya ko byose birashoboka. Uracyafite amahirwe yo guhindura bimwe byiza utarakora, cyangwa se n'ibibi wakoze ukabihinduramo ibyiza, kuko niba ugihumeka uracyafite amahirwe yo kubaho, uracyafite amahirwe yo guhindura byinshi, ntago uri umwe n'abagiye. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda. Videwo yose uraza kuyisanga, nagiye nyibashyiriramo kuri nuza muri videwo, muri screen zanyu muri kugenda mubireba uko byari bimeze, nubwo byari bigoranye kuzifata, kuko buriya ntabwo biba byemewe kujya gukamera abantu bigiriye ibyago nk'ibyo. Hari n'ushobora kubareba agahita agira nk'ihungabana rikomeye. Niyo mpamvu uragenda ureba ahantu, hari ahantu twagiye dukatamo, kuko ntago. Ntabwo ari byiza kwerekana amashusho nk'ayo, gusa menshi twagiye tuyabashyiriramo yerekana ukuntu ibintu byagenze n'ukuntu ibintu byari bimeze kugira ngo mwihere ijisho. Reka nongere mwibutse gukora a subscribe kuri The Trends 250 kugira ngo ujye ubona buri nkuru yose iri gutrendinga mu gihugu cy'u Rwanda. Njyewe uri kumva ndorwa igikundiro rwa Manuel mwene Nyirimunga, nkabinahana batatu ya Butamu, nyita aka Enzo. Ni kuri The Trends 250, ikiganiro n'intebe y'amakuru. Murakoze, murakagira Imana.